nibaza nyi dollar ziwe 500 ngo kera ngo arampahaje ampahaje gute nganzwa nzibona ka ampahaje nuwanje baza baja mu cyaro batarashitsa uwo hakurya mu rwego rwo gushaka uburyo umba noneho muri kwa kureka hari kindi kintazarema aho ha round tacho bazabirwa mu gisirimba wibe shuti yanje twaretse kubesha ikinyoma se kiratwungureka ibyo kuvuga ngo baraduhatse bataduhaka baraduhatse nyine ibukunza umwana mukunde wenda niba bafite ni faranga ariko umukundo utagendeye kwifaranga ariko kuvuga ngo gukunda umwana abandi ngo kubera amakuta bafite nurangiza jo bundi wari cabinet muri protector wamuyireka uko nukuborora bamama mugende mwitondera abahungu rimwe na rimwe ibyago nibi nabageraho naba bari mukubiteza umuntu wagukurikiye ifaranga ntazoreka no kuguca inyuma kubera ko yakurikiye ifaranga ntiyakurikiye urukundo ntarukunda gukunda mu gihe washatse umuntu ukurusha ubushobozi niyo mpamvu twavuga ngo umugabo yitwa umugabo kuva mwitangira ariko isi turi mu isi iri moderne aho isi yateye imbere niba kuri side imwe turavuga yuko ni inyungu yaracafuye ukurusha ubushobozi aragutegeka ukurusha ubushobozi akurusha ijambo uburebo yo kwemera buri kintu cyose kubera ko akujanye gutya urwo rukundo rw'impumyi rwarubajaniriya ba mama mutekereze urwo niba urwo rukundo nono ari impumyi rukamukwereka iri nugerino Yes, inshuti bavandimwe ba Sultan Online TV kuri Mike Nike 001 tubahaye ikaze mu biganiro byacu kandi tunabashimira mu buryo mukomeza kudukurikirana muri ahatandukanye kandi tukabagezaho ibiganiro hafi ya byose mu by'ukuri tutibanze kuri side imwe namwe mukatugaragariza urukundo turabibashimira yego nanone dukomeje kubabwira ngo ni mwegere kandi wakirwa n'ibara ry'umutwa hano hasi go and subscribe kugira ngo ubone the updates ziri kuri Sultan TV nanone uburyohe mukomeze mubane nabwo mfite abasore barya biswe mu cyanone abagize bari kuri kamera za Sultan murababona rero turifuza ko tubakira bakatwibwira hanyuma tukarushaho tuganira yego mazina ni Rugeyo David cangwa ndere Yes. My brother Urinde. Fabrice Dibois. Fabrice yes. Dibois kuvahe. Kuvahe kitengela mundego. Mundego. Muri brand. Brand ni Papa Legend. Ise wa legend. My brother on your left. Mazino nyita rwereka Patrick. Kuva muri Papa Legend. Papa Legend. Yeah. Umusaza ku ruhande w'inyonza izina ryo muri Papa Legend umwana wa Matayo kubatubonye nuko asanteni nta Matayo ntaruka bose ni injiri nanze amazina ndanyuzwe Felix cyangwa Sulemani kuva muri Papa Legend ni se wa legend kabisa umeze neza turashima yes muri vuze ariko ntago musiseho status mura murubatse cyangwa yewe njende njenyine uri wenyine mugenzi wawe njewe sindi njenyine haro wacu nubwo bitaraba kubishira mu ngira ariko arahari so ubwo kubandeba warafashe ndafitwe oya ndafite simfitwe ndafite simfitwe ariko by the way mukugira hari kumugira ukamuzana mu mago nkuko abanone muvuga hakaba no kumufita akiri kwa mama we aracyari kwa nyina ariko abo ntagaro wawe very soon ndabatumira mugi buja coming soon hari ni gihita bari song coming soon yes Papa Legend muri of the dome Status ihagaze gute bro? Ndi gucyo wa. Ari gucyo. Ntampanga. Ntampanga. Tegereje diaspora. Tegereje diaspora. Yes. Rugero David. Urubatse cyane ntago ubatse.
acumugira n'ingobyihore ndamubonye se ndi gutyo. By the way, tuve muri side imwe tubeho gato kuri focus ko bavuga ko abakobwa bariho bakavuga ngo abahungu bariho ni gute muho nakiriye uyu munsi mumbwira ko muri gutyo cyangwa ntago mubishaka oka byara wese twaba tutabishaka keretse nyine dufite murabishaka cyane njuga mudatanga neza amasomo nkaho yaba expired biri kugora ntewe umuntu arimo kumutera umutoma ugasanga bawumubwiye ejo bundi akakubwira ngo ibyo bamaze kubimbwira ibyo ngibyo ntago ishashazanye so ikofi niri gukora ubu ngubu niri gukora Abdedom ko haje ikintu ngo nta myaka ijana abamwe bakaba bari kuyipunguza ngo nta 70 kandi ukaba uri gutyo ntago uri kubona ko uri gusatira muri ya myaka sutari kugeza ngo mshaba ahubwo ndi mukubona bizoba ntakwezi koko amaisha hagana ibintu ko birabajyamo ibintu ko birabajyamo twabona imyaka nta mupango umuntu afite ni ikibazo sawa ko tubegereje ni sawa dufite debate nenda gukorana namwe ubushize nagane n'amatsinda atandukanye bavuga ko diaspora abantu bari kuva iburaya bakava hakurya hari Kanani bamanuka hano bagatora abana barezwe n'imfura za hano barabavuga barasaho nuko bukeye mvugana na n'abarobanurwa naho baravuga ati abantu bari kuva hanze wamara kuza yanshitse mu rugo nkajya gusanga atari umugabo w'inzozi zanjye rwose ariko kubera ko yamanukanye dollar kasaba nyine byarabaye ngombwa ko banyitwarira rero uyu munsi dufite ikintu twenda kuganiraho ese mu rukundo ni byiza ko inyungu zihagaragara cyangwa ese inyungu ni nziza mu rukundo aho ngaho turaza gukuriramo long distance ko bushobora gushimana n'umupango utari hafi aha cyangwa ugashimana n'umugabo n'umusore utari hano hafi ariko by profits rero noneho uyu munsi twashatse kumurika kandi tunyuze mu bitekerezo byanyu rero first of all feel free mwisange mutange ibitekerezo kuko agaciro kanyu n'ibitekerezo nibi barimo kandi mwebwe banyabo nibi barimo kuruta mwebwe mwasanze ibindi bintu hanze ni mwisange turahera kuri Rugero kumva icyo kintu uko giteye uri no muri bamwe bavuzwe ko mwiteguye kugurwa ariko ukaba uri muri iryo tsinda ariko atari babivuze bro mpibitekerezo byawe hanyuma turebe ko twakwigisha bene nyirakivuruga urakoze kuri topic undi cya mbere ni urukundo naho ibi byose by'inyungu no inyungu n o n zero yes ariko long distance uremera reka ntabwo birimo biba yakonje manzuguye urumva yego turaje tumanuka muri development y'iyi sije neza Abdedom nyuma yo kumva iyo sije kandi tukaba twenda kugira ngo dutange umukate yego ubyumva ute murakoze cyane mbere na mbere turashima kuba turi kuri Sultan online TV. Hanyuma kugitekerezo canje kuri yosije njye nemera biri niba novuga biri daba y'urukundo ruriyo cyangwa se urukundo rwa nyarwo nta kintu ciza nkarwo rudashingiye ku nyungu ku kintu runaka kubera ko definition y'urukundo ni urukundo hirya yabyo urukundo rujemo amakuta cyangwa se amafaranga ugashingira ku kintu runaka kiruba rwabaye inyungu kuri nje inyungu no inyungu ya kabisa urwo rukundo sino rute ni nka cabbage rukundo rurimo ntago ruba rurimo tarwo icyo nge numva ku rukundo urukundo nkuko bagenzi banjye babivuze ubundi bavuga ko love ni love love ntigomba kugira ikindi cyo cyose ishinga kirije urukundo ntigomba kugira ikindi kintu cyose ishinga kirije ariko bitavuze ko muri rwa rukundo ugomba kurujamo ukanoye udakiza myandi magambo reka mbivuge uti ugomba kurujamo ngo bibe itegeko ngo urugiyemo kuri umukene no urukundo n'abakire barakunda urujamo uri umukene urujamo uri umukire so ibyo rero bavuga ngo bashingikirije ku kintu of course
nibe gihari uri umugabo cyane kuko arabiharaniye kandi nibe kitanahari nawe icyo ushaka kurashaka kugera hariya uriya yageze kurashaka ya makuta ntabwo wishimira kuguma kuguma hahande muri wa mwobo muri wa mwobo muri cya gitunda kandi ugomba guhindura hahande Suleiman akuvuga ibintu uyu ari mu ruhande rwanje avuze ngo iki noneho nkuko mugenzi wanjye abivuze hari ikintu kimwe twirengagiza mu rukundo icyo navuga ni kimwe urukundo rufite wenda kategori nyinshi umuntu ashobora gukunda face yawe iyo kera ni inyungu cyangwa agakunda hutuye yego cyangwa muri karitsi tagira kavuye cyangwa agakunda makuta yawe ibyo byose bikubira mu kantu kamwe wenda twita ngo ni urukundo kuko abayakunze kimwe gikubiyemo byose byawe nimba ari amafaranga nimba ari wowe wakunze ufite amafaranga nyine yagukunze wowe wese rero ibyo abantu bavuga ngo aba diaspora bafite gutya na gutya na gutya ngo badukweye badukwa se batadukwa bafite amafaranga twakunze amafaranga rero wewe ahantu habonetse akantu reka bigendere urumva iri muri ya kategori y'urukundo nimba ukunze umuntu ufite amafaranga uramukunda wese nibende uko nguko reka mubaze akantu kamwe mbere yuko dusubiza indangururamajwi ku ruhande uvuze ati ahubwo yaba nabo bakwa bahari ubwo akantu kose wavuze ko ushaka gukundira umukobwa mu maso cyangwa imurenga hari ukuntu banarebaga n'imirundi cyane ko bimeze hari n'ibintu ushaka kureba already kereye n'inyungu uba ikintu kiba cya gushimisha kiba kigaragaye noneho reka tuje mu bintu by'amafaranga uramutse ubonye umupanga udafite amafaranga n'ufite amafaranga wafata oya tutaraje mu by'amafaranga reba nk'iwacyo muri Congo umuntu yabaga atunze mu rwego twita ngo afite inka nka 300 cyangwa 400 imfizi noneho akaja gushakira umuhungu wiwe urugero umuhungu utabona umuhungu w'impumyi umuhungu ufite ubumuga bwa ari bwo bwose cyangwa utarashoboye amasomo umukobwa utagirizo noneho yashika mu rugo rw'umukobwa bakumvikana nk'ababyeyi akavuga ngo runaka aratunze reka tumuhe umwana wacu azaturonguranya neza cyane noneho ubu nyine aho vyazi ino mu mushasha aho abantu bageze muri Kanani umuntu ari mu guko uwo muri Afrika ngo yakurikiye amakuta hata yakurikira se ntafite ubutunzi rero icyo waruvuze umuntu ufite ifaranga ni byiza cyane ni muzima afite byose byo mu mubiri ndashaka kumfatira iyo mic yes noneho mwigabuye mu mwegine ni ukuvuga ngo babiri mwashigikiye bagende rwose bakobwe reka tujeho gutya bikurikiranye n'umurongo dufite kandi twakomeje kuvugaho n'abakunzi ba Sultani barantuma ngo nzashaka abantu noneho bavuganira aba ndetse n'abandi batabyumva kugira ngo duhuze ibitekerezo by the way ntago tuba tubihuza gutya ngo dusenyere ababikoze cyangwa ngo dusubize inyuma ahubwo turachallenginga abandi tugaragaze dusangira ukuri kuno ukuri kuvugwa n'ukuri kudahishwa n'ukuri gusangirwa na buri umwe wese okay inshuti hari abagenzi baravuga ati umukobwa ufite amafaranga ni mwiza ubuzima burahinduka kandi koko nibyo iyo ushatse mu rugo rufite inka barakurongoranya neza hawe washaka ahantu hari connection bikaba bigenze neza nawe wavuze ko hari urukundo nta bindi noneho reka duhite tumanuka straight on the points ufite umukobwa ufite amafaranga wewe ntago wabirebaho kuko wavuze ko hari urukundo ese noneho reka turebere hamwe ese zifaranga tuba dukurikiye ntizigira icyo zihindura kuri wewe ntacyo zikubwiye ese umukobwa uvuye ku rugero hanze akaza akakumenamo kashe ubuzima bugahindura quartier ni bibi se iterambere ko ryo duharanira yes okay urakoze cyane mu by'ukuri point yabaye nkanga ari mu kuntu ndaza kugerageza nyegeranye kuri kote zombi impanga yo hanze turayikunda ni beza ni mipanga ziri mu iterambere
nukuri kandi twa appreciating ibikorwa bariho ni bamwe muri beza dufite two kwirata na wadays kubera haso guhasoringa gukora bafite uruhare runini ba bamari family yewe kurusha mostly nabino kubera ko bafite mentality sankiri hejuru no mu buryo bw'iterambere basankaho bari hejuru habe nabino cyane cyane kino mu mushasha turibona yuko bafite mind the open barafungutse usanga ibintu ari byiza hanyuma kuri yo point ndabivugamo mu ndagerageza kubye explaininga mu bice bibiri urukundo ni rwiza ariko cyane cyane hari twagiye muri angle ivuga ngo urukundo hari urukundo real love cyangwa se urukundo rwa nyarwo none hakaba n'urukundo rufite ico rushingiyeho niyo mpamvu bavuga ngo uyu ngo abazavuga ngo ntakiza kivugwa havugwa kariho rimwe na rimwe abantu muri societe yabanda baje kukuvugaho ikintu nuko babazi status ya profile yawe ukuntu teye niki niki kandi rimwe na rimwe nayo hari amakuru niba mvuganye narwiyereka hano tukavugana ijambo ni inshuti yanjye ni nanjuza kubisambaza urumva ko abantu baba gufiteho amakuru mu byukuri njyewe supporting urukundo rwa nyarwo rudashingiye kintu abacu bagenye nyine babijana mu mujo batari uvere cyangwa batari open cyane ariko urukundo rirwagagombye gushingira ku kindi kintu bagiye bavuga ngo amafaranga ngwe iyo ukunda umuntu tutukera tukiri batoya wasanga kuvuga ngo I wish ko nzagira inzu nziza nzogira umugore mwiza nzogira inzu nziza nzogira amafaranga ariko uko umuntu agenda akura capacity y'imitekerereze cyangwa se imitekerereze igenda oya mureke guca ku ruhande muvuge ngo mukuriki kuta bake kubesha abana babandi umukundira urukuta rwiwe ureke kuvuga ngo iki ngo ubwiza ngo umuntu ngo imirundi abacu sabacu bo bafite inkwi ntabwo ari imirundi kandi gapfa kubigenda suko se cyangwa abacu baza bagenda nk'ikimodoka natwe bafite iyo mirundi amapine bagira ariko bro mukiri aho hari ikintu bakozeho ati afite amafaranga niterambere havuika nani na mahoro reka nkubwire my friend azavuga ngo urugo rwiza uruhabwa n'Imana Imana ntiyo guha umugore mwiza ngo ikwimifaranga kandi kurya ntago niyo mwowe mutazifite timushobora kuzishaka nizo faranga mukazibona mugomba kuzisha apana kwa muba nk'umuntu w'umugabo w'ikimuga iyo ni weakness ya mbere ngo uraje gukundira umukobwa ngo kuko afite ifaranga ubundi muri karakteri z'umugabo ni haso gushakira urugo ni naho ugira icubahiro donc umugabo wakundiye umugore ifaranga uwo ndizavinga no kuvuga ngo ngo agira icubahiro already nje nakagufasha ubwo ko wabaye umugore at least guzumbwa ngo nagukundiye ifaranga uzayira guheka abana wirirwe uhawoza amasahani hari ikintu bakozeho ati yaramutse yazanye amafaranga cyangwa afite iterambere dore ruguru kumwe umuntu yabagavuka ahantu hari ibintu mwana akaba yogenda nyine kubera izo mpamvu point bavuga ntago mwemezanya nabo ntago muzi ko ari byo birahari ariko ntago byari bikwiye kubera ko umuntu nk'uwo ngo wagize already agize irari ry'amafaranga ntiyamukunze ejo bundi nibaja kubana n'ubundi azogira irindira y'ikindi kintamureke kubera ko reka nkubaze akantu kamwe urabizi uyu kurugero ushikije umukobwa ufite amafaranga ntago ubona ko ubuzima buhinduka urukundo ntiwatangira kumukunda se waramushikije hari icyo bitwaye wibuke ko nubwo habivuga gutyo ngo ubuzima burahinduka ariko nawe uri under bazagukucura uko bukeye nuko bwije kandi azamara gusubira iriyo ukaja kobira surta tuvugishe n'ukuri abagore b'ubu ngubu niba kurusha ifaranga aragukontrola aragutegeka ariko no gutena umufasha none se reka mbabaze uramusugize umugore ufite ibitekerezo bikuruta ufite ibitekerezo mind zugurutse cyane kurutawe ntabwo yagutegeka se kandi urugo rugakomera hari ikibazo aya mwo kuzuzanya ariko bitaba bas mwo kuzuzanya nubundi ntagihe umugore yagehejuru y'umugabo kubera ko Imana no mwisha kurema yaremye umugabo kwibona ko bidahagije ikora mu rubavu imuremera ubufasha nta muntu uzi wazanye umwana w'ikanana ubuzima bugahinduka
kandi bameze neza barakanjwe barajwigiriye barahari hano vuko barajwigira barajwigira gute kandi n'urugo rufite amahoro abashizeho GPS erega amahoro uco wita amahoro ni kisa amahoro no kubutuje munyuzwe n'ibyo mufite ariko izo faranga zirimo wenda gusuzugurana kutumvikana ntamahoro arimo no mbese wewe umva kugite cyawe mushakana nta kintu mufite ese ntago mwagira urukundo ruri sure love kandi umuntu haturutse maju isi ya none biragoye niba binahari ni 1% kwishana kandi cyo turi ku discussing anga n'urukundo rw'inyungu mu isi ya none ni inyungu ibintu byose ni inyungu kandi ikintu cyose kirimo ibintu bijanye n'amafaranga majority arico ararikiye bisabirangira bitagenze neza kandi ko bavuga ngo nta nabi yarenze imbishi iyo haze ntuzumva ko ufite ibyishimo Oya yereka nkubwire. No subundi. Iyi nyagwa itaraza yo kujabukana abantu. Abantu nibakaza bashakana kandi bakabanaho neza. Nicyo gihe rero twakoreshaga imfizi. Oya imfizi se ibyo ni. No sabakene nti bakaza bashaka. Hari umukene wajinze niba ruko hari umugabo azajinze. Haru wabonye abuze umugore ngo nuko akeriye ko muramba ahubwo ndumva mwese mwasubiye muri bari abagabo rero no kuvuga ngo inyungu nizo ziri gukora no no nta nyungu urukundo ni rwo rwa mbere ivyo bindi murabishakana uri kumva kuko ikurikiye inyungu ra fail urayi fail nka yuko mudusobanura akantu kamwe no no ayaye ko muravuga ibintu mugasa nkaho muhamu bica ku ruhande icyo muhamwe tamucyongereza ngo de really love ni igiki twebwe twababwiye urukundo tubahana detail navuze ngo hari urukundo umuntu ashobora gukunda face agakunda amafaranga agakunda amaguru ibyo byose bikaganza wa muntu bigatuma akunda umubiri wose sinzi nimba muri kunyu yego bigatuma akunda wewe wese yakunze urugingo rumwe kuri wewe none ni gute muvuga urukundo rudafite fact reka mpite nkubaza tukira na mugenzi wanje gananyu noneho yego yego sawa murakoze point abagabo bagiye batanga ukuri ko guhari n'aba bakobwa bavuga ngo bari hano nta mukobwa wishimira gushakwa n'umugabo w'umukene kabyo sapu kugimwumva ko umuntu uri hano muri Afrika ari umukene nyine nibyo mbabwira nibyo niyo point naringe gukurikiza ntago bivuze yuko abantu bo muri Amerika cyangwa reka dukunda kuvuga bo muri Amerika aka tuvuga abantu bafite ubushobozi ntago yabavuye hanze n'ahandi ntago bivuze yuko abanyamerika ari bo bonyine bafite amafaranga ari bo batunze hano ndashobora guhasolinga turi muri ubu buzima ndashobora guhasolinga focusing imbere mfite point runaka mvuga ati mu myaka 35 ngomba kuba meze gutya ntago nishimira kuzazana umupanga wanje ngo nimara kumushitsa tukimara amahinga abiri tuyijyaga ijyari ndi ryakabituye muri hano muntu nje mu cyaro umugore asigare ku ndobo ya nakongo hari hakurya asigaye bita ngo laptop indobo ya meroni niyo basigaye bita laptop ngo namara umwana w'amabukwe ngo yamatangira kuzunguruka ngo na meroni kurumva ariko n'imvaburaya ziraza zikabasiga noneho muri ya mezi atatu uko biri kose ntabwo nza azagenda ngo nimara ngo niyerekana nanje ngo mpeke bage na baringu kabarnet ni huziga ntibiba sizo fati bage ngo mpeke ngo ngiye ngo ni malindi yarya uhita ubike imuga nyine salam oya aho ngaho rero nibe ndi umugabo bitekerezo kandi koko kandi nawe ntago ngomba kwicara ngo yaje ngo asanze bivuge gute ngo asanze undi kimuga cyo munzu no umugore rero nkuko twebwe abandi babifata cyangwa se twese uko dusanzwe tubifata umugore numufasha
kurumva niwe numufasha nibaza nyidorari ziwe 500 ngo kera ngo arampahaje ampahaje gute nganzwa nzibona ka ampahaje nuwanje ngo kasizo aho ntabyemeye tuzobibona reka mbanze mvuge numufasha twavuze ko ari umufasha so za dorari ako so umuyobozi za dorari ziwe 500 ngahe kurumva ziraza zifashe ajya yanje 500 yanje tugere kuri fitire yacu y'umuryango turumugurazanya amafaranga nusara nagushyira hanze ya gate kurumva okay by the way no okay ya ndapreshinga pat karavuga neza yagandutse kera mu kiganiro ariko ya twa nibyo turi kuvuga nyine yaba dufate niba ari umupanga kubera ko turi abahungu twese ashobora kuba ari umupanga ufite waba afite ubushobozi ari hano muri Afrika cangwa se ari Kanani rero ico njewe mvuga majority cyo tuvuga ni fact turabafite hanga duturanye mu muhungu twese mindset ni imwe kuvuga ngo turashaka umukobwa iwabo bishoboye tarundi rukundo cyane no guhunga ubuzima si bibi ufite ahungira zayiruka bose bazamamera nk'ibimuga mostly ntakuje gukora wanabivuze neza data ngo ntusubira balingo kubera iki wisettinga moko nazo ubucitse balingo aho gusubira balingo impamvu natanze iyo point uko biri kose abariyo ntibahishimiye gacana nuko uburuko bagira nk'izuba rya kabarine mureke dukunda abakobwa dukunde ba mama tubakire reka mvuge impamvu nari mvuze icyo kintu so ndashobora kuba izo nshuro zose nagiye iriya uko biri kose nibe nzanje nta papasi runaka mfite nta ntego ya saving runaka uko biri kose ndetse we nabakorayo ntago ariyo maisha yose bafite kuzaba ntavuga ati arakora ahavuga ati ndasavinga nga ejo abandi gukora kintu so nibe nkuyeyo ibyo bihumbi ijana n'urugero bazabikurayo nibe nkuyeyo ibyo bihumbi ijana mama yagerira akankubita ibindi ijana ngashinga ga supermarket hariya bazabaja mu cyaro batarashitsa uwo hakurya mu rwego rwo gushaka uburyo umva noneho muri kwa kureka hari ikindi kintazarema aho ha round tacho bazabirwa mu gisirimba wibeshe shuti yanje twaretse kubesha nyoma sekira twungurika cyo twungurika indu hariho benshi muhindu nuko tutobavugane bazi ndabwo si ngombwa ko tubavuga hariho bamwe urabona ngo azaba umwe bazavuga ngo azaba umwe agatukisha bose kurumva ntago bimanisha ko abagira abarobanurwa hanze cyangwa imipanga yabo hanze bose ari uko baba mu gisirima yewe ndetse na benshi ntibanakibamo nkuko mugenzi wanjye yari abivuze hari ibintu bimwe tutakagombye gutindaho kuko nimbugize amafaranga ugomba kurema ibindi bintu bishyashya urugero nimba ukora akazi ka mugengo kuri ubu nyine kubera impamvu z'ubushobozi ejo bundi ukagererwa amahirwe yo kubona ubushobozi bwo kubaka shop ihagije urumva uraba winjiye mu wundi murongo ntibivuze yuko utigeze akazi kabi no gushaka uwo hanze mukavanga umutungo uwo ari wo wose mwovanga urugero nimba ufite ibihumbi 50 kuri account umugore afite ibihumbi 200 by'idolari mukabivanga ukubaka ka supermarket ntibivuze yuko utigeze ubuzima bubi kandi ntibivuze yuko yaguhatse kuko azanye ibyiwe noneho biremereye akarusho abishize mu byawe urabikontoroye mu rwego rwo kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze rube urukundo uvuga ngo baraduhatse bataduhaka baraduhatse nyine kuko twabaye umwe nanje ndamuhatse ahubwo ndamuhatse nawe arampa ikibazo se ikibazo nuko bari mukurangiza kugenda mukaza kudutwara abagore bacu muri mukudutwara abagore bacu icyo si ikibazo ni igisubizo se kandi iyo ni kesi irimo ufata abagenzi bawe yego iyo ni kesi reka tubihurize hano hanze hanze natwe ahari abagore bacu hari abandi bagabo rero ibyo ngibyo ni ibyago bihurira muri raundi imwe umuco mubi umuco mubi
niba ukunze umwana mukunde wenda niba bafite ni faranga ariko umukunde utagendeye ku ifaranga ariko kuvuga ngo ugiye gukunda umwana abandi ngo kubera amakuta bafite nurangize jo bundi wari cabinet muri protector wamuyireka uko nukuborora ba mama mugende mwitondera aba bahungu rimwe na rimwe ibyago nibi nabageraho naba ari mukubiteza umuntu wagukurikiye ifaranga ntazoreka no kuguca inyuma kubera ko yakurikiye ifaranga ntiyakurikiye urukundo ntarukunda gukunda ifaranga azaba nk'umwana mutoya cyane nka bebe mugani wa Suleiman niwe bari mu kwita bebe yabaye bebe uzamuba nk'umwana muto cyane niyo mpamvu Jesse nanze numpanga wanze ndawukeneye mama umpanga wanze ariko mugihe mugenzo ugukunda undushe faranga ico uzovuga ntumva nituzatuba turi mu nzu kuvuga ngo nsutame nzoza nsutame kuko nzi ko ufite faranga ndi sapo ndamutonganyirize ki nansohora ndaje subire muri protector nje kwikorera amabuye niba mama afite faranga arambira ngo sha niba ngo genda mu mujyi ubundi se ndaje mu mujyi gute nta faranga niwumpi faranga mugambwe ati tuzaho ngaho urebe televiziyo cyangwa uje kuri WhatsApp ndajaho rero no kuvuga ngo siya none yobowe n'amafaranga niba ndebo yo kuvuga ngo ngiye gushaka umwana niba ari muri Afrika cyangwa si Kanani iwabo bafite ubushobozi hari side imwe neme yo ko ndashoboye rimwe na rimwe ndi kandi biza bimerane hari mugenzi wanjye yitwa naringe kumuvuga kera afite iwabo umukobwa bafite ubushobozi ariko tuzatwicara tuganira impana nayo urakavuga ngo wa twakoze ariko njewe nariteganyirije aho ngo kuriya ndabwira madame atitakinto nabonye zamuhamagara ngo dadi unajua niki mwana wanje pembe bakayohereza niki naho nje nyama nyonga kera nabuze ni zaomena kera ikibazo cabaye urumva ko nariteganyirije nibyo twogenda muri bwa buzima tugafatanya tugakora amafaranga kaza point natinze ucane niki rimwe na rimwe mu gihe mu buzima mwashakanye musombana simpaganya ku urukundo ruriho ariko ndabahereza urugero gato tuzadutangira twitana shere sultani wenda n'umpanga we mukama mugenda mumeze gutya aho hazaca minga mukarekurana ejo mundukamuhamagara kwikanisa muzamwicara ariko kuri etape zigenda ukazugenda wenyine mwaratangira ngatangira nk'ibari mu kwita Suleiman ngo ni bebe ejo mundakazamwita niba ari nyamanyonga kamuhamagara nyamanyonga iyo ni systeme y'isi niko imeze niko no mu buzima bimeze aratuma mvure so kurahamagara bebe kandi yabaye bebe ariko cyo kumwita bebe nero cyaje ko yari gurutyo none ninde zukwita bebe noneho gato gusa noneho ico abacu babavuga natwe ico turi kuvuga turasa nkaho twatuvuga ko turazenguruka ahantu hamwe so nkuko rero yavuze inyungu tuvuga ibijanye n'isura tuvuga ibijanye n'amaguru n'ikiniki ibyo byose ni ikintu kiri kugenda kikagaruka hamwe so icyo mvuga rero ni ikingiki ku bantu bari hanze so ntibivuze yuko abantu bari hanze ibo nta rukundo Nerekana hatwavuze ubushobozi nuwahayo bafite ubushobozi. Okay, n'ubushobozi bwose ariko dukoresha ijambo ry'abanze n'inkabari mu kugira amanyama cyane n'inkabari mu kugira MP. Urukufuta. Noneho ku bantu bo hanze ntago bivuze ko ibo batagira urukundo. Urakoze kandi muganiriye neza burya ngo habwirwa benshi hanyuma bene yo bakagenda bumva ikigenderewe. Reka mbabaze. Solema yego baba uramutse ushatse mu muryango yego ugiye gusaba nk'umupanga ugakwa neza yego 10 na kandi ku mafaranga cyane kandi kuri tonziza hakika ntago wumva ko harimo nk'ishema ririmo denene cyane mushiki wawe ashatswe na diaspora kabisa akakwa nk'ayo mafaranga munka kabisa ntago wumva ko ari sawa nibyishema bikomeye thank you pato Yes. Ntago wakwifuza gukwa neza kandi ugakwa mu mafaranga. Cyane, no byifuza bitarenze urugero. Oh, kwifuza ko kwasoba ubukwe uba nko ku nimero y'imbere. Sawa. Abdedom. Uramutse soba ukwe afite abakwe bane. Muri abo bane akaba ari we ukoye neza. Ntago byagushimisha? Cyane. Mushiki wawe akowe neza. Ntago byagushimisha? Bizanshimisha. Roger. Karame kabiri. Uramutse ukoye neza nta deni ririmo
kandi kwa sobuku kaba unyine ufite ijambo ryumvikana neza cyangwa mushiki wawe agakobwa neza ntago biteye ishema mu muryango iwanyu biteye ishema inyungu nizubahwe diaspora aho bari ni bubahwe nyuma manuka afata imipanga nibaze bishobora nibaze bajonjure